Aramızı prezda. Ama kuru yan. Ama kuru ni mezamı çevici. Ni muri çi korku bu jüri de. Ari o ne ya? Yego. Twari twakubuze twagize ngo wabutse. Ubu wageze hewani, uko hewani sasa hivi. Muri hewani ubu ngubu. Okay, sawa sawa. Abanyarwanda barakumva. Uri mu bantu bafashi ya mbere ejo nategereje igitekerezo cyawe mu nama ndaheba ndavuga KNC yabaye ejo nanifite rande vo kwa muganga eh noneho kandi bikubitana nayo masaha eh kandi ni umuganga udakunda kuboneka ndavuga nago reka mbanze njye kurwana ku magara oh nibyo ni covid se cyangwa yarakize oya covid yarakize n'utundi tuntu yakoresha twa test zisanzwe okay niho byakiriye neza rero kimwe natwe twese ugite ngo ni igitiyo gitoya ntabwo nafata igitiyo kumunyitigitiyo gito karabaye cyangwa igitiyo ngo cyite ikiyiko kinini nibyo rwose aho icyo turimo twibaza turi muri operation yitwa Bamporiki football ko ari umuntu Bamporiki utari nyakuba ministre umupira kw'abanyarwanda tubukunda kukundwa na benshi urazira iki icyo ntekereza ni kimwe nuko tutarafata sport nk'aho ari akazi nk'utundi tuzi twose kuko kugeza uno munsi ubu ministeri ntabwo ibizi ko siporo itunze abantu bashobora kuba batabizi babifata nk'abazire cyaba ari ikibazo gikomeye kuko kugeza uno munsi sindumva ikigo icyo ari cyo cyose cyose gifite abakozi bivuga ko abakozi bagomba kuba muri babo abakozi bagomba kubashakira imodoka yabo ntibakoreshe public transport abakozi bagomba gupimwa buri masaha 48 ibyo bintu ntabwo nigeze mbyumva icya kabiri aba sportif tugiye kureba ubudahangarwa bwaho buri hejuru y'abandi bantu basanzwe ariko uyu munsi wa none njye numva basa nkaho bafite anatomi yabo iri wiki cyane ku buryo covid umukozi we yahita apfa bakaba ari endangered species zigomba kuza bakabarinda kugira ngo badapfa ariko bigaragara yuko ibyo bintu bwabyo it's not fair reka dushyire mu gaciro uyu munsi wa none urambura ngo ugiye gufata abantu bashyire muri bamu sibyo nihagira uwandura uzi ko bose bashobora no kwandura ari nabyo bibi kurushaho ahubwo igishoboka ni iki abasiporutifu bose barakingiwe ntibavuge bati ahubwo reka dukore iki reka tubahe urukingo rwa gatatu rwa busa mu rwego rwo kuba ko bose babaha urukingo rwa gatatu ahasigaye akora imyitozo n'izi ngamba zari zisanzwe twakoresha nka zo kubapima tubapima ariko nta mpamvu yo kuba mugiye kubashyira muri kampu tubapime buri masaha 48 tubashakira imodoka yabo yihariye tubafungira ahantu iyo sitigima tuzaba tubashyizemo nta n'uza tuzabona mu kibuga urugero twirirwaga njye ubwanjye urumva nahaniye abakozi barenga batanu kubera iki kumva yuko byose bikunze umugore yagize ikibazo agatoroka abizi kubera ko atari bona uruhushya akemera akavuga ati baze kunkata 50,000 ku mushahara wanjye ariko ndatorotse bakikoresheza PCR yabo 50,000 urumva ko ni ibintu ubwabyo bigoye kugira ngo bagaruke muri kampu ariko uyu munsi wa none njyewe n'ibibazo dufite simvuze ko umuntu atabikora ariko byaba ari ibintu twakaba twaraganiyeho tukareba solusiyo zishoboka zihari solusiyo ishoboka ihari ni iyihe ni uguha aba bantu urukingo rwa busita sibyo niba babona ko bashaka ko barutaho kuko uyu munsi wa none reka nkubaze abaganga ntibandura covid cyane twumvise hari akato se babashyira ahantu ko abaganga badahura n'abantu ntibishoboka uyu munsi wa none ferwafa ntibarwaye covid n'abasifuzi ntibayirwaye cyane none se hari kampu mwumvise bashyiraho y'abasifuzi ariko se uretse gato ndacyakomeza uyu munsi wa none sibyo abanyamakuru ntiturwara covid cyane wigeze hari kampu bashyiraho bati aba banyamakuru ntibakwiriye kuzongera kujya mu modoka zindi wenda bajye mu kato uyu munsi abamotari abaki bose barahari uyu munsi wigeze wumva
bashyiraho kampe y'abamotari cyangwa itegeko ripimisha abamotari mu masaha 48 twatwara abantu benshi so bari most vulnerable cyane. What for? No, kubera iki? We always football, always football, always football. Ibi bintu rero mpamvu njyewe ndaza kuri conclusion mvuga yuko ubwabyo nubwira ngo ntibabona yuko ari ibintu ari abanyarwanda nk'abandi hose wenda ntekereza ko bafite n'akarusho ko ari abasportifu bafite ubudahangarwa buri hejuru bakingiwe inkingo zose kuko duterwa dufite n'abakozi badakina ubwo gukora batakingiwe inkingo ebyiri ibyo birumvikana. Ariko se iyo vulnerability iraterwa n'iki kandi ya football? Ndavuga impamvu sport sigari vulnerable ku buryo biroroshye kubifatira ibyemezo abantu ko bitewe nuko bako bishakiye. Urebe sport aho yari itangiriye abantu biyahuraga bari bagabanutse. Nubwo abantu batajyaga ku kibuga ariko babyumvaga rimwe na rimwe ukumva Karenzi na Taifa barimo gushyushya barimo gutwika Kenisi ubundi ubundi kumva kuko biranaryoshye mu buryo bwe cyangwa ubundi ukumva Kenisi na Juvenali abantu bakavuga bakaba bati abantu bakongera bakaba bakumva yuko bavuye muri kaka bakinjoyinga bakabaho n'ahandi hose ku isi igisohoka ni kimwe niba sticking ku itegeko niba bapimye bagasanga hari ubwandu burya mate ibe yasubikwa nuko n'ahandi bigenda nuko n'ahandi biri ariko kuvuga ngo tujye kongera gutanga amafaranga imyaka ibiri dutanga amafaranga ngende nakubwiza ukuri mbikubwiye n'abagenzi banjye ngira ngo benshi sibyo igisohoka nuko tutari gukine ishampiyona turandika gusa Espagne oya nibyo nibyo kuko umuntu yakwibaza ariko KMC kugeza uno munsi ngira ngo ari bagenzi bajye muri Cyogo ndumva n'abari yo standi yabo ari bagenzi bajye muri Rendu bari yo standi yabo ngira ngo n'abandi turimo tumukanya dufite ariko se ubundi ni muterwa namwe mukitera ubundi ni gute abantu b'abanyamupira mwicara mukemera ko mu masaha 24 muzajya mwipimisha buri masaha 28 abantu baba muri camp abantu bitoreza muri camp abantu ngo bagomba gushyirwaho imodoka yabo what for ayo mabwiriza ayo mananize nayo icyubundi ubundi ibyo ngibyo federasiyo ishyiramo iki kugira ngo na minisiteri kugira ngo bibe niba bakunze sport n'ukuza kwita bibitse gusa watch the end wese icyo bashyiramo ni iki nta ikibazo kinari ntekereza ko sport ari ituma bahembwa niba ashaka babapime inshuro 10 babyishyure hari ikibazo ariko baragarutse batangiye kudukubitira mu mavi ikatuwa black dad
Birumvikana. Hanyuma Bwana KMC ibyo nibababwira bati amategeko nuko ameze uko yasotse uko twayababwiye nuko bigomba kugenda bizagenda bite nakubwiye mon frère twebwe dushaka kujya mu bintu tubona ubwabyo twe turabona zakarengane ariko mwebwe mushobora wowe ushobora kubyanga nabandi bakabyanga ariko nk'amakipe y'uturere n'icyo bakavuga ati twebwe twitayari kugina ibyo twebwe Ikipe urebye niyakare ikipe zifasha muri rusange bashobora kuvuga bati turabutse turagiye kamuzinzi rwose kamuzinzi yahakanye ati ntibiba urumva twebwe ereka n'ubwo bya karere harimo umuregisha pe kandikiza kwa amafaranga yose ajya kare katana yatangana nako twadufite ibibazo byatu sebyo kandi niba nkumvise neza icyo musaba kiri simple and possible uko champion yari imeze nibayigarure nta byo kuyihagarika nta byo kuzana amabwiriza adasanzwe ubuzima bukomeye rwose niba dukubita amagambo avugwa n'inyuma y'ibintu biri yo nk'uko byari bisanzwe reka tugushimire cyane president yabona president w'ikipe ya Gasogi oni president wa Gasogi United uyu numwe mu bantu bumva imvune turi kugana n'umuntu ufite ikipe cyane ari rya akimara pe Axel dushakire reka turaza no kubaza Sadati nawe turamuhamagara Sadati ari tayari tumuhamagare na watubwire bihagaze gute kuko numurwana shyaka numuntu ukunda umupira abantu bose yanabivuzeho abantu bose ukunda umupira ahubwo Sadati mukubiteho tubane numwe mu bantu ibintu bikimara kujya hanze ko champion ahagaritswe twabonye reaction ku mvuga nkoranyambaga ziwe avuga ngo ibi bintu nanjye ntabwo aravuga ati ni byemezo birimo ubunebwe bya kinebwe ngira ngo nk'umuntu rero wayoboye ikipe nka Rayon Sports ikipe ifite abafana benshi mu gihugu afite igitekerezo kandi neza president yaramutse amahoro umeze neza nka munyakazi meze neza ariko nk'umusportif hari byinshi bigenda bimbabaza muri iyi minsi ubumva ni impange aho umeze neza ariko hari na meze neza ya n'abasportif ntibishimira uburyo bimeze kugeza ubu ngubu kubera ko imikino itari gukinwa uruhande rwawe igitekerezo cyawe nka munyakazi urabivugaho iki ni nihe nama watanga ku ruhande rwanjye icya mbere cyo ni nari nagaragaje ibitekerezo byanjye ngaragaza yuko shampiyona guhagarara byaba ari icyemezo cy'ubunebwe kuko hari byinshi twari gukora bikaba byashoboka ko shampiyona ikomeza abanyarwanda tukaryoherwa abanyamupira bagakina n'abandi bose n'ibindi sekita zo muri siporo zigakina ariko noneho amabwiriza nabonye yasohowe na Ferwafa njye nabonye ni cya cyemezo cyo guhagarika n'ubundi shampiyona cyacishijwe noneho mu mafederasiyo kuko kondisiyo zagiyeho twayoboye ama ekipe tuzi uburyo ekipe zivuna tuzi ko abaperezida na za komite birya bakimara abanyiri umupira birya bakimara gushyiraho icyemezo nka kiriya rero njye numvise ari nashushe nk'ukubitwa n'inkuba kuko sinumva ukuntu ubwira ekipe ngo nifate abantu bajyane mu kato njye mbyita kato ntabwo mbyita kampu kuko kampu ibaho kubera ikintu runaka wamara kubashyira mu kato zimaze kwica mandaroma ubishyire ko ari ibicibwa muri sosiyete ubabwiye noneho yuko nyuma y'amasaha 48 cyangwa sinibuka be bavuze bazajya bapimwa nyuma yaho
bakagereka yuko ngomba kujyanwa mu modoka yihariye ibyo byose mbonari nko aba sportif cyangwa se bari mu muri sector ya sport abakinnyi staff technique n'abandi ukabagaragariza ko ari bari danje kuri population cyangwa se ukabereka yuko ari nk'ibicibwa muri mu gihugu nge rero apati ya finance ni izindi kubijyana ariko mbona no mu mutwe w'umuntu uburimo kumwereka yuko atariho sinumva tsunamiri muri mu mupira w'amaguru cyangwa muri sport ituma abantu bahinduka nk'ibicibwa cyangwa se bahinduka kuri buriya buryo kandi ndabivugaho n'abayobozi b'ama equipe abayobozi b'ama equipe ni bo bose bahabwa umupira w'amaguru bose baserwaga akakanya kuba barimo kubivugira wenda amatama batarabivugiye imbere y'ubuyobozi icyo nacyo ni ikibazo ese ni ukuvuga ngo abayoboye umupira cyangwa abaperezida b'ama equipe ni abagabo badashobora guhagarara ku cyemezo cyabo cyangwa kugaragaza ibitekerezo byabo icyo nacyo cyaba ari ikindi kibazo niba bazajya cyangwa bakavugirwa n'abari inyuma y'umupira kandi ibibazo bagira ari bo bigiraho ingaruka direct icyo nacyo cyaba ari ikibazo ngira ngo rero bwana Sadat karame ngira ngo ukiri n'umuyobozi wa Rayon wegeze kunasaba ko Ferwafa ubwayo umuyobozi yakwegura ngira ngo icyo gihe hari ibyo mutari mwumvikanyeho ndetse hari n'ibyo yari yakoze ubwawe ntiwabyemera uvuga uti icyo namusabira ni ukuba yasezera akava icyo gihe ngira ngo niba baraguhannye si nibuka ariko hari n'imanza zabayeho ubu ngubu icyo nakubaza iyi Ferwafa iyabanje ni Ferwafa iriho wowe ku bwawe bwana Sadat niki usa n'uzigereranya muri rusange cyangwa se use n'uvuga wowe urazibona ute ese zirakorera umupira w'amaguru nk'uko bimeze ese simbizi sa n'uzigira icyo zivugaho muri rusange kuko nabo ubwabo hari ibintu bakora ukabona ko atari bo babyiteguriye urakoze cyane Taifa ana ndakumva neza urakoze cyane Taifa rwose ntabwo njye nemera gupfana ijambo cyangwa se kwemera ko ikintu ari umweru kandi ari umukara ni nayo mpamvu komite nyobozi ya Ferwafa yari iriho nigeze kuyisabira kwegura kuko nabonaga yuko idashoboye kuyobora umupira w'amaguru igihe bwana Olivier yari umukandida abantu bose twabonaga yuko hari byinshi bigiye guhinduka mu mupira w'amaguru kubera yuko yarawuyoboye awuyobora azi ububabare cyangwa ubudezi bwo mu mupira w'amaguru ariko nk'umuyobozi wenda ahura na challenge nyinshi uno munsi mu gitondo navuganye nawe mubwira muha position yanjye kuri iki kibazo nanamuha ibitekerezo byanjye nanamubwira yuko ari umuntu abanyarwanda twese twari dutezeho yuko ashobora kugira ibintu byinshi bihinduka mu miyoborere y'umupira w'amaguru n'imiterere y'umupira w'amaguru ariko ndabona wa mugihe twari turimo n'ubundi ntabwo urahinduka nk'uko tubyifuza cyangwa se turacyari muri wa mugihe n'ubundi twabonaga yuko harimo ikibazo uri bene umutekinisiye mwiza n'umukunzi w'umupira wifashije mu rwego rw'amafaranga ariko natihagaraho ngo ajye afata ibyemezo ku giti cye kandi bibereye abayoboye abantu bashobora kuzamutera icyizere nk'uko n'abandi twagiye tubatera icyizere ku bwanjye rero ugereranyije komite yari iriho minisiteri iyo uyibona ute minisiteri iyo uyibona ute bwana Sadat yo muri ibi bintu yo nk'uruhare rw'umupira rwo guteza imbere siporo muri rusange iyo ndimo kureba ibirimo kubera muri siporo aka kanya mbona ikibazo gikomeye kiri ku rwego rwa minisiteri kuko reka ko na influence zirimo kubaho ibyo ni ibitekerezo byanjye reka ko influence zirimo kubaho zituruka kuri minisiteri ishobora kuba iyoboye ibintu idakunda cyangwa se itazi ariko harimo ikibazo gikomeye cyane kuri siporo y'u Rwanda cyakagombye gukemurwa kituye kuri nivo ya minisiteri ntabwo waba uri umusiporutifu wishimiye ko abasiporutifu bashyira mu kato ntabwo waba uri umusiporutifu ngo ushyireho amabwiriza nyereka ko n'abantu bakorera perezidansi cyangwa n'ibindi bigo bikomeye muri iki gihugu
atashiriwe amabwiriza ngana gutyo mu rwego rwo gukumira COVID. Nibaza ati nanabonye impamvu ki muri sport ariho twabonye ko ibintu byacitse kurusha ahandi hose, nyamara hari inzego zifitiye igihugu akamaro kanini cyane batafasha abantu ngo bashyire muri kato, batafasha abantu ngo babwire ko bagenda mu modoka zabo, batafasha abantu ngo babwire ngo buri masaha 24 barabapima. Ibi rero mbona ari ibyemezo bifatwa n'abantu bari anti sportif batishimiye ahubwo siporo, kandi icyobabaje ni uko wenda bari mu bayiyobora. Minisiteri ikomeza kubibona gutya, nayo rwose tuzayisaba yuko haba impinduka ku rwego rwayo kugira ngo siporo y'u Rwanda, siporo muri rusange itere imbere. Kandi sinumvaga bivuga neza, ntabwo u Rwanda turakarwaka kari wenda mu kirere, turi ku isi, turebe n'ahandi ku isi uko barimo kumanaginga iki kibazo muri siporo. Hanyuma Bwana Sadati, mu ma ekipe Rayon Sport icyo kintu yari kirwanyije wegeze kuyobora, n'ubu si ntago bakure yayo, uburi hafa kukura cyayikundura umukunzi wa Rayon, ikipe nka za Kiyovu, ikipe nka Gasogi, ikipe nubwo haji ntacyo yabivuzeho, ariko ibyo byose nawe buri hari uruhande rwe n'ukuntu abibona. Izi kipe cyane cyane zidepanda ku bafana bazo, ni ikihe gite ni ubibashyigikiyemo, cyangwa na uravuga uti bajye muri camp bipimishe gutyo bakine? Oya, urete rwose no kubashyigikiramo. Nge nafashe telefone yanjye mpamagara aba perezida ama ekipe menshi, ndetse na perezida wa Kiyovu Bwana Juvenal nawe namuhamagaye. Iki cyemezo ni icyemezo kibagoye, kandi ni icyemezo kigoye buri muntu wese. Ntabwo kujyana abantu muri camp aho utwara bigutwara amafaranga atari munsi y'ibihumbi 300 buri munsi, ugerekeho gupimisha abantu buri masaha 48, ugerekeho ngo kubategura imodoka yihariye bagomba kuba bafite itwara miliyoni imwe n'igice itarakiraho esanse yayo, ugerekeho iki n'umushoferi n'ibiki, bisa nkaho ari nko kubwira abantu ati mureke umupira muwuvemo, mureke siporo, wenda niba twohereze kujya kuri guhinga ibishanga cyangwa kubaka amazu, ariko ikigaragara ni uko abayobozi ba siporo barimo gufata ibyemezo nka Dogori. Dogori na bira bakoraho bigiriye mu bigori bari babiye. So nicyo bitekereza rero, mbona yuko reka dusabe wenda tubatakambe ngo nibuna muri cumu, ahubwo njye sinanabonaga gusa sinarinzi ko bafata ibyemezo bingana gutya, ahubwo narinzi ko bashyiraho ingamba bakavuga ati n'abafana nibagaruke ku kibuga, Stade Amahoro yakira 2020 bakavuga ati wenda mujye mwinjizamo 2000, Stade Regional yinjiza 2007 bakavuga ati wenda mujye mwinjizamo 700, 10%. Ejo twabona abo bantu tubamanagenze neza tukavuga ati tubongeye abandi 10%, kuzageza ubwo tuzasubira mu mupira w'100%, tudakura nk'isabune aho tuyonga, ahubwo tugakura tugenda twivuriwa gake gake tunahangana n'ingamba zo kurwanya iki cyorezo. Rayon Sport yawe wayigira inama yo perezida, Rayon Sport yawe ufana muri situasiyo nk'umuntu wayiyoboye ubundi, baramutse banavuga bati reka tubyemeze tubikore, ubona ubwo bushobozi bwaboneka muri Rayon Sport? Rayon Sport ntitunavuga ko tutajya twiburira, ariko nanone kujya gufata amafaranga kuko buriya Rayon Sport abakunzi bayo dutanga amafaranga buri kwezi cyangwa n'igihe bibaye ngombwa, rero tukabikora, ariko ku rundi ruhande nta mpamvu yo kutunaniza, nubwo nabwo njyewe ku giti cyanjye nubwo mbona no kubishobora nabyo ari undi muzigo utoroshye. Perezida, ko bivugwa ko n'ubundi kariya ka mukaru ka murego katari kaboroheye, hariyongeraho izo bije kubera birakunda, reka mvuge yuko atari n'ikibazo cya mukaru kuko abakinnyi bacu bameze neza, barahemberwa ku gihe, komite ntabwo ari ya komite yashobora gutanga imineke gusa, ni komite itanga imishahara, ni komite ikemura ibibazo, nubwo yahuye n'uruhuri rw'ibibazo wenda ikagira n'ibindi bigora, ariko nka Rayon Sport burya turi intwari, ntabwo twananirwa, ariko ku rundi ruhande nta mpamvu yo kutunaniza. Reka tugushimire cyane perezida, murakoze namwe sana nakira mu kiganiro Taifa ndetse na Karenzi ndetse na Axel Jean Paul, tugoye kaze Jean Paul, ntabwo bufite sha Jean Paul, murakoze cyane, nakamushya muri
Mumbarize niba ntabwo ko numva titira. Ubwo ubwo bango ntabwo. Yo karashika yawe. Ngo ubwo bafite. Ujanye ngo numva mwebwe no kuvuga umuti. Jean Paul ufite ubwoba sha. Ko Jean Paul? Yee. Ntabwoba. Reka reka na ubwoba bwiki. Ariko ntamure yigira ubwoba nubundi. Tubwire iki cyemezo mwe mwacyakiriye mute bwana Jean Paul. Cyane ko bubavuye no mu nama maze no kubikora inama. Bubuye no mu nama mubikoze hi inama bihagaze gute nk'umuvugizi tubwire. Icya mbere nuko twebwe na Lyon Sport birikiya ku munsi w'ejo mu nama habayeho kubisobanura ariko twaranabandikiye. Icyo rero twagize tubabwira nuko twe nka Lyon Sport nta bushobozi twabona bwo kujyana ikipe muri cup ngo tuyipimishe buri masaha 28 buri masaha 48 nk'uko babivuze ndetse no kugira imodoka ihoraho ntabwo urebye situation turimo uyu munsi ntabwo ubwo bushobozi rwose ntabwo twabubona kandi impamvu tubivuga iranumvikana kubera ko buryo iyo champion ijya gutangira ikipe yicara igateganya bije ikavuga iti tuzakoresha aya n'aya murabizi ko Rayon Sport aho yakuraga nta handi ni mu bafana rero nta bafana uyu munsi binjira hashize imyaka ibiri icyabagaho ni ukwirwanaho tukareba ko twahangana ariko nabwo muri condition zitoroshye uyu munsi rero dukurikije izo condition zashyizweho zo kwirinda covid ntabwo nka Rayon Sport rwose twabasha gukina shampiyona ikipe iba muri kampu. Ubwo official inama irangiye nonaha ni ukuvuga ngo iki cyemezo nigikomeza gutyo twebwe nka Rayon Sport ni kwa heri ubwo ngo turaba turi hanze ya shampiyona. Kugira ngo babyumve neza nuko sinzi niba wenda iyo nama ari byo yarebaga ariko igihari cya mbere gihari kiri kiriya nuko position yacu twamaze no kwandikira federation nuko twebwe ntabwo twabona ubushobozi bwo kuba twakina shampiyona mu gihe yakinwa bashyizeho izo kondisiyo bashyizeho kandi duhera kuri byinshi byumvikana ntabwo ari uko dupinze amabwiriza ya leta rwose twubaha inzego ziyobora umupira wacu zirimo minisiteri ndetse na ferwafa ahubwo twebwe nka Rayon Sport icyo dusobanura ni uko hari ubushobozi tutabona bigendanye na situation turimo icyo rwose kinumvikane neza ari ushobora guhita umbaza utese ko uvuga ko ubwo bushobozi mutabubona hari amakipe yandi ashobora kuvuga ko yabubona agakina ntabwo wenda ndahangaha ngo mvugire andi makipe ariko ndabibutsa ko mu makipe 16 akina shampiyona 13 hari pro government ni ukuvuga hari amakipe y'uturere hari amakipe y'abashinzwe umutekano hari amakipe atarigeze agira ikibazo mu myaka ibiri ishize ku buryo n'uyu munsi afite rwose yumvije amafaranga yafite ku buryo yakina ariko twebwe tumaze imyaka ibiri byibura 85% by'ahavaga amafaranga yatungaga ikipe hafunze kubera ko abafana batajyaga muri stade uyu munsi rero kutubwira ngo kuri bije twari dufite bahaye nk'urugero ikipe kugira ngo ibe muri camp mu kwezi byibura kubamo bagaburira bidutwara miliyoni ziri hejuru ya 12 iyo ukubye amezi 6 asigaye ya shampiyona biba miliyoni hafi 70 wagira kuri gupima covid amasaha 48 nk'uko babivuze ukubye n'abantu byibura 40 bazajya upimisha icyo ubona nta kindi ni uko mu mezi 6 ushobora gusanga miliyoni zirenga 20 wajya mu bindi bya transport n'ibindi ikipe ikenera ugasanga turakenera bije ya miliyoni zirenga 100 ziyongera ku iyo twari twarapangiye kandi ntahava wa mugani Jean Paul umuntu yakwibaza usibye ikibazo cy'ubushobozi muvuga ko Rayon Sport itari bubone kugira ngo ikomeze shampiyona ubundi murumva n'impamvu yabyo hari ukubura ubushobozi ariko byivuze muvuga muti ni ngombwa aya mabwiriza arakenewe ariko ntitwayashobora ubundi bwabyo muranumva impamvu yabyo urakoze kumbaza icyo kibazo ntabwo
ugati mpamvu niyumvikana igituma vuga ko itumvikana nuko football iba muri nayo iri mu football nayo ikinwa n'abanyarwanda ikundwa n'abanyarwanda iba mu buzima bw'igihugu bw'ubuntu iyo rero tureba cyo naravuga kuri Ferwafa nuko na Ferwafa ya yakatubarije muri ministeri nuko yakavuze iki abanyarwanda ba mupira nabo bagakuriye gushyirirwaho kondisiyo n'iz'abandi banyarwanda ba mu bindi bice ndaguha urugero niba rura ijya muri ministeri ifite transport mu nshingano ikavuga iki umunyarwanda gutega moto ntabwo yakwipimisha ngo bikunde umunyarwanda gutega bisi ntabwo yakwipimisha ngo bikunde ministeri ifite transport mu nshingano ikagenda ikabisobanura bikumvikana minicom na rdb bakavuga bati umunyarwanda kujya kujya muri resitora cyangwa kunywa agacupa cyangwa se kujya muri hoteli ntabwo yakwipimisha ngo bikunde ikongera ikavuga iti ntabwo kujya mu isoko wakwipimisha ngo bikunde sinzi impamvu binanirana kuba Ferwafa yatuma minisiteri cyangwa minisiteri itabibona ko abanyarwanda baba muri sekiteri ya siporo by'umwihariko umupira w'amaguru nabo bakeneye gushyirirwaho kondisiyo nk'iz'abandi banyarwanda baba mu zindi sekiteri kuko siporo nayo ibamo akazi barakora siporo ibamo n'ibindi bigiye bitandukanye bituma ubuzima bw'igihugu bugenda neza nibwira ko kondisiyo umumotari yashyiriweho kondisiyo umukanishi yashyiriweho kondisiyo umutetsi wo muri resitora cyangwa se ujya kurya muri resitora yashyiriweho arizo zakagiye muri football niyo logique numva kuruta uko bafata abantu bo muri football nk'aho ari abandi bantu bo mu rundi Rwanda Rayon Sports mwasabye iki Jean Paul? Uti? Murifuza iki nka Rayon Sports? Icyifuzo nka Rayon Sports nuko no muri rusange nuko ministeri ndetse na Ferwafa mu mabwiriza bashyiraho bareka gufata nkaho abantu bo mu mupira ari abo mu rundi Rwanda ahubwo bakabafata nk'abanyarwanda amabwiriza areba abandi bantu mu zindi sekiteri zitandukanye akaba ari natwa tugenga kubera ko rwose turemera ko covid ihari turemera ko twayirinda ndetse ariko tukayirinda kimwe n'abandi banyarwanda ntabwo twayirinda bitandukanye nuko abandi banyarwanda bayirinda sinzi impamvu habaho exclusion muri sport na football muri rusange reka tugushimire cyane ariko mbere yuko tugushimira Jean Paul ngira ngo nimugoroba hari amakuru twaje kumenya yuko apari ibingibi muri no kuganya kurebana na Rekito amaze ashobora gukorwa mu ikipe ya Rayon Sports ariko mwabanje gukemura ikibazo cya Rutera amakuru avuga ko ngo mwamaze kubona ubushobozi bwose bukeneye kuri Rutera nibyo murakoze koko tubirimo Rutera turifuza kumwishyura ntabwo birakorwa ariko mu gihe gitoya kitarambiranye biraza gukorwa abareyo baragerageje mu kwitanga gusenyera umugozi umwe platform twashyizeho yo kugira ngo twisuganye dukemure ikibazo baragerageje mu bwitange ndetse n'ubu baracyagerageza ku buryo twizeye tudashidikanya ko mu gihe gitoya tuza kubikemura birakemuka vuba rwose bitarenze iminsi ubwo abareyo bitegure uko byagenda kose ko muri phase retour baraza kubona intwaro nshya muri Murera ubwo biranagendana ariko n'iyi shampiyona niba inakinwa kuko byose ni ukubireba ntabwo tureba ikintu kimwe ibyo ari byose biragendana n'iyi situasiyo turimo ntiwazana umukinnyi wa mugana uje kwicara cyane ok urakoze cyane Jean Paul ngira ngo abantu baranabibona tayari ni ukuvuga ngo Rayon Sports yamaze kwandika officially bamaze kugezayo ibaruwa ariko yabo muri Ferwafa tuza kujya abantu batagira ngo byo tuvuga ni ibihuha babone mu byukuri ko harimo akarengane dushyireyo foto ari foto naguhaye foto ifatiye ubunonaha nsabye umuntu afatira ifoto mu isoko soko rya Kimisagara ubu tuvuga abantu batipimishije abantu batari muri camp abantu bigiriye muri affaires zisanzwe oya ariko n'abantu bari muri bus sibyo hari ndabonye ubwo babajijwe gusurukinga ashira iyo foto ubundi abantu barebe mu gihe tumuhamagara Emedi izina ry'abafana nawe agira icyo avuga mu minota mike ndabona iminota yatugendanye babe bareba iyo foto atse wadushyirira Emedi ku murongo
niba aboneka nawe ndatubwira mu gihe abantu barimo ba Uyu munsi rwose twavuze ko tuza kugomeza kunyatuganira ndetse tunareba n'indi n'icyakorwa. Tayari ifoto yamaze kugeraho ngo abantu nimuturebere. Eva, n'umuvolontaire byamucana. Yasinziriye. N'umuvolontaire? Ari mu isoko ni rya caguwa. Isoko rya caguwa siracyabaho. Isoko rya Kimisagara ni ari mu isoko rya Kimisagara. Urebe ukuntu ibintu bimeze rwose. Abantu baregeranye. Wi-Fi ibonye. Hano niho wamenya ngo bimeze. Hano wamenya bimeze bite. Harimo abakarani, harimo abaje guhaha, harimo abari muri kampu. Ubabwira abantu bari muri kampu bipimishije. Bikingije. Bikingije bagize bati Ministeri ya Siporo. Ibintu birimo tena icyo bita ingwe mu mugi meze ko champion ari imere neza ikomeje iryoshye adomagariye Ahmed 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 ana mukanya tuze rero neza Ahmed ndakumva neza cyane cyane baragusuza cyane barakuza umwaka mushya muhire Sam Taifa ndetse na Ahmed Ekananye mbifuriza umwaka mushya muhire urukiko rw'ubujurire. Ndi umunyamuryango warwo. Arakoze cyane. Sante sante. Hanyuma twavugisha abazo b'amakipe tuvuye mu ikipe ya Rayon Sport batubwiye ko rwose amaze kwandika bavuga yuko batazitabira. Nimba atagize igihinduka Gasogi nayo iri muri iyo nzira Kiyovu Sport ku munsi w'ejo. Nta kintu yigeze itangaza. Muri rusange ku ruhande rw'abafana rw'abakunzi b'amakipe agiye atandukanye ni ku ruhande rwa Kiyovu nk'ikipe nkuruho n'umuvugizi wayo ariko rumwe mu bantu ba Kiyovu hafi ufite n'icyo wavuga kuri ibi bibazo biri mu mupira Akseri ndagira ngo nimba Sam Karenzi na Taifa bankurikiranye barakumva neza ndagira ngo mbanze mbabwire yuko inkuru bakunze ivuga ko Ahmed na Vanda bivugira amashyaka bayivuguruze ndengana iyo bayivuguruye yihe bitwabajwe n'umusaruro w'amavubi afite uwo ari we wese watanga igisubizo uwo twifatanyije nawe hanyuma ku kibazo cyerekeranye n'uburyo amayikeka ariko ngira ngo ni watwumvise nabi ngira ngo ni Van Damme twavuze ko yabivuze ndakwita aravuga ati ni Van Damme ati nawe wigeze uvuga Ahmed ati ni Van Damme oya muri ya Samu abivuguruze Samu yarize muri kaminuza abivuguruze Ahmed nge magarari inyungu z'abafana b'amavubi magarari inyungu z'abafana ba football nta mutoza n'umwe magarariye na federation magarariye nta president wa crede magarariye nge magarari inyungu z'abafana b'amavubi kandi turababaye cyane rwose reka ronge ku ntego mwarimu mpamagari ibintu ngiye kuvuga biraza gutungura abantu benshi kubera ko bategereje ko byavugwa n'umufana mu Rwanda twese dukunda igihugu yes na nyangarwanda iri muri football niyaboneka twayifatira ikajyanwa muri gereza ntabwo nkeneye kubaho kugira ngo n'undi uwo ari wese muri federasiyo nkunde oya nkeneye kubaho kugira ngo abakunzi ba football bambonemo ko ndi umuvugizi wabo ndi umuyobozi wabo igihe icyo ari cyo cyose nababere intumwa kugeza kwa perezida wa repubulika reka nibwire minisitiri wa siporo ngire perezida wa federasiyo ngo ubugabo bukisubiraho bubyara ubugabo ubu butisubiraho ibyo Sam Karenzi yavuze ntabwo ibyo Kenichi yavuze ko ari abanyamakuru baciye nk'amabere cyenda avuga muri uyu mwanya mu mayina nabashimira nk'umuvugizi ushinzwe mobilizasiyo mu kigo cy'igihugu Amavubi biba bisobanuye ko uhagarariye abafana ba football mu Rwanda nicyo bisobanuye iki cyemezo kijeho cyane
Icyo cyemezo kiveho abagikuraho nago baba baseki ahubwo barabumvisha ibitekerezo byabo bayobora cyane. Perezida Paul Kagame utuyoboye yaravuze ngo abayobozi bakwiye kuba bakora ibifitiye inyungu abo bayobora kurusha gukora ibyo abo bahagarariye cyangwa babahemba bashima. Nabo Perezida Federasiyo akwiye gukora ituma minisitiri wa minisitora mushima. Nabo minisitiri wa minisitora akwiye gukora ibituma Perezida Kagame amushima, ahubwo akwiye kuba buri wese akora ibituma abakorera bamushima. Abaturage njyewe ndi inshuti ya Perezida Juvenal, abantu bose barabizi mvukiye ndi inshuti ye cyane. Ariko igihe cyose yafata icyemezo cyo kuzagena abakinnyi muri lokali akabapimisha amasaha 48 akabapimisha bagiye ku kibuga, nta nkunga y'abafana ba Kiyovu yiteze kubona niba ari njyewe ubayoboye, keretse nanjye gusa azabage yifashe Nge nayobotse filosofiye, nayobotse igikombe yatubwiye ashaka, ntabwo nayobotse izina Juvenal, nayobotse ibyo yatubwiye bikanyura nanjye bakunzi ba Kiyovu. Ntabwo uyu munsi kurwanya igitekerezo cya Mimosa bivuga ngo wabaye igipinga mu Rwanda, ntabwo ndi umucengezi Minani Hemedi, ndi umukada. Ariko ntabwo tuzemera igitekerezo minisitiri yatekereje n'abajyanama be babiri kiri bubangamira abanyarwanda 5,000,000 bakunda siporo, ntabwo ari byo rwose. Mu Rwanda abasiporutifu mu ntara y'Umujyanama w'ubuzima Sam, iyo nteruro yumvikana neza. Mu nama 3 zigirwa uwarwaye COVID, njye ndi mu babakurikirana mu ngo. Harimo icya mbere kujya mu muhezo, kwiheza mu cyumba cye wenyine. Akato. Kabiri harimo gufata indyo yuzuye. Imbuto, imboga, amazi, ibyubaka umubiri, urumva? N'ibindi n'ibindi. Icya gatatu ni siporo. Gukora siporo. Niba ari twe tubangamiwe kurusha abandi bantu, biragaragaza ko abari muri siporo barashaka gushimisha minisante cyangwa Perezida wa Repubulika ngo bamwereke ngo bari gukora kurusha abandi, ariko mu by'ukuri ahubwo barimo barabuza abantu kwishima. Uyu munsi abantu biyahura kwa Mutangana biyahura kubera ko bamaze kwiheba. Siporo niyo yonyine yatuma abantu bongera gusubira muri ambiyanse, kwiheba bikavaho. Niba rero umunsi minisiteri federasiyo bazaza bakemeza ibintu uko babibabwiye ngo kugira ngo bashimishe uwabibabwiye, ntabwo ndi kumwe nabo. Sindi igikoresho cya buri wese, nta nubwo njyewe nshaka kugendera mu kwaha kwa buri wese, ndagira ngo mbwire minisitiri Mimosa, ndagira ngo mbwire Perezida Federasiyo Olivier yayoboye kreba uburyo kuyobora kreba bigoye, ntabwo wafata Kiyovu ngo uyisubize irunda utange miliyoni ya buri munsi, kuko baba benshi barya isamaki, abenshi barya isamaki buri munsi n'ikiro cy'ubugari. Profi azarya ikiro cya kawunga n'ikiro cy'imvange. Nujya kubara bihagaze miliyoni, Juvenal nayambaza amuhagarariye abafana, naho nzayakura. Aho kugira ngo rejo abafana bazavuge ngo muri ibigwari, Minani Hemedi yoboye abafana imyaka 15 bambwiye ngo kubayobora byakunaniye, ndagira ngo nitandukanye n'iki cyemezo cya minisiteri na federasiyo rwose. Ndi umujyanama w'ubuzima, barimo barazituba mu midugudu ngo dupime abantu. Mu Rwanda nta ntambara dufite, ikibazo dufite ni COVID. Abantu baricyo gufata siporo bayigire nk'aho ari secteur idasanzwe. Oya, uri umuntu w'umugabo rwose. Kwipimisha ni ngombwa. Hemedi rwose uteye ubwoba. Duhagaze atari n'uko habaye mati. Buri muntu wese akwiye kwipimisha amenye uko uhagaze, uwanduye yirwaneho ajye ku kigo nderabuzima bamufashe mu minsi 3 iyi COVID omikro, nyuma y'iminsi 3 uwa kane babona ko iyo wifashe neza babona ko nta kibazo ufite. Ariko nimba Juvenal yemeye ngo ntabwo dushaka kwiteranya na leta ngo reka tuzapfa kubyemera, ntabwo ndi kumwe nawe, nitandukanyije nawe. Kwa ujumura turakumva neza. Aha rero nkabagira ngo ngiye gukurikiranya urukiko yuko
kwipimisha COVID ku munsi wa matche riri tegeko. Kuba ari wowe uri bwinjire muri stade. Bose. Clinique ifite ubushobozi bayizane ku miryango abantu bari bwinjirireho. Dutegereje iminota 15 tubone igisubone kwinjira. Abafana nubundi n'abafana bari banakwiye wa mugani bapimye baraho umufana kwinjira ari ikibazo niyo kipi kaba yabona n'utwo dufaranga tuyibeshaho turakumva Emmet tafaranga ngani nubundi n'abafana bari bakwiye kuba baza kukibuga yee tafaranga agira ati ati n'abafana bari bakwiye kongera kugaruka kugira ngo n'amakipe n'amafaranga abafana bafite ingingo eshatu Bande mukibuka abafite ingingo eshatu bafite amakarte ya Siberia y'irembo ufite iyo karte yuko yikingije ingingo eshatu iyi COVID ya Omicron nta itandukaniye na gripe isanzwe abantu bongere kuzure stade abantu babone ko mu Rwanda dufite amahoro kimwe mu bintu zatumye dushyigikira Perezida Kagame yadushakiye amahoro ibi byorezo siwe wabituzaniye ntabwo rero abantu bakwiye kuba victime kubera ibyorezo byaturutse muri Amerika mu Bwongereza mu Bushinwa n'ahandi ntihagire ubyitwaza rero kugira ngo uhembwe iyo mishahara ntimuzahembwa iyo mishahara ntimuzahembwa ntabwo twebwemo abakunzi ba siporo ari byo byishimo byacu abantu bahagarariye abafana shizwe mobilizasiyo mu Rwanda nawe urankuraho niba upima COVID kuri stade bitari byajya ku 3000 batugaze inkingo amakarite tuyakoreshe ni 1000 niba bidashoboka shampiyona niba yakarekeye tuzayisubire n'igihereko izemereza ko COVID yarangiye n'ubundi iyi siporo ntabwo tugamba turimo nta byacitse ihari aho kugira ngo abantu bakomeze kudufata badutembereza ahantu hose bashaka nk'aho twebwe turi ibikoresho ntabwo umushahara wa minisitiri n'abakorana nabo 12 ukwiye kuba ingurane y'abakunzi ba football miliyoni 6 oya ntibashaka niba gihe kiyovu kuko ndivuga nk'uhagarariye Amavubi ariko ndi n'umukunzi ndivuga ngo perezida w'abafana ba Kiyovu bahita kukiduha bazategereze bazagiye barakibase mwaragitwaye bakibahere abanyarwanda tumaze gutekana kubera jenoside umuhutu n'umututsi barabanye umukristu n'umuyisilamu barabanye COVID rero yakuba impamvu yo gutuma twongera kugirana amakimbirane atari ngombwa nibyo rwose nimba shampiyona idashoboka ko abantu binjiye ngo bayirebe nta kimariye abanyarwanda bayihagarike n'igikombe ntibagihe gihugu bakihorere turakimye mu myaka 2, 3, 4, 5 twamaze kwizera umutekano ariko two kuza kugirana amakimbirane muyashyigikiye leta muri ntabwo abashyigikiye bazamuburye barba muri opozisiyo abangaba barabavugira oya ayo masiku niyo yatumye abanyarwanda bamarana nje na minaniyeeo ndavuze ngo uvuge yuko abafana kwinjira berekana ingingo eshatu uzarwara COVID azagiwe anywa imiti ikigo nderabuzima kizamuha aguye mu rugo iyo kuba ari ariko ntabwo dushaka ko uyu munsi umuntu ushaka kureba Kiyovu afite bibiri bitera mu minisitante cyangwa minisipoti ngo ntabwo yabimwemere kubera iki emeka tugushimire cyane kuri umwanya mwadubahe nongere mbabwire ngo iyo tuvuga siporo tuba tuvuga ibishimisha abanyarwanda kugira ngo bareke urumogi bareke mugo bareke za nzoga z'inkorano bande bambaye amakabutura n'amasengeri bishimye niba bidashobote bihagarare ariko niba nta kibazo biteye bishyigikirwe kuko biri mu bituma abanyarwanda batiyahura murakoze cyane Emedi ubwo bikazongera turebe igikorwa murakoze cyane namwe ku mwanya murakoze cyane perezida w'abafana ba Kiyovu Emmet ikiganiro cyabaye cyiza ndibaza twavuze ibyo tugomba kuvuga nabonye ubutumwa bwinshi bw'abayobozi batandukanye bavuga bati muri abagabo pe murimo muratuvugira
ibi aho muradushimira aho twababaraga kandi amakipe yatangiye kwikura muri championa bi supporting ibyo twarimo tuvuga ariko amakuru dufite ubonye none aha harimo inama inama irimo Ferwafa irimo committee executive ndetse na minister bari kumwe mu nama nibisubireho kwisubiraho ntacyo bitwaye ni mu nyungu z'abanyarwanda nicyo bashinzwe nuko dushakira ibidushimisha ntacyo dupfa nabo icyo twifuza ni byiza iterambere guteza imbere sport no kuyiha umwanya kisanzura ndetse reka ngongeremo icyo nzi cyubara natwumva no mu bindi bintu bagomba gukemura bareka abafara binjire kubibuga cyane ikipe zibeho hari abantu bashoyemo amafaranga yabo abantu bipimishije abantu bipimishije abantu b'inkingo twakumera nka gereza be kuboha abantu bareka abantu nibwo buzima cyane rwose Yeah.